ndagushuhuje kandi nguhaye ikaze. Nizere ko aho uri hose udukurikiye umbese neza, waba uri mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu. Nizere ko ukomeje kugubwa neza. Nkwibutsa ko ikiri Better Crazy TV, a channel ya YouTube, igenda igutegurira byinshi babikiye bitandukanye, ariko ahanini tukaba twibanda ku buzima. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira ku kibazo abantu benshi bakunda kwibazaho, ariko ahanini ntibagire ubumenyi bakunda kuba bakigiraho, dore ko gikunda kwataka abagabo ariko no ku bagore hari igihe bikunda kubaho. Hakaba nta kindi rero, ikaba ari indwara yo kunuka mu kanwa. Ibi ngibi rero ni ibintu usanga bibangamye cyane, aho ahanini ushobora kuba wavugana n'umuntu yakinze urushyi ku mazuru cyangwa kumva bimubangamiye, yewe mukaba mutamurana n'umuntu utamuri kuvugana. Ngiye kukwereka rero uburyo ushobora guhangana n'iki kibazo, ukaba wakoresha bimwe mu bimera dusanzwe dukoresha, ukaba wahangana n'iki kibazo cyo kunuka mu kanwa. Guhaye ikaze rero, ubwira ngo niba utarakora subscribe, ubikore aka kanya, tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye bya buri munsi. Kugira impumuro mbi mu kanwa bishobora kuba kuri buri muntu wese, cyane cyane mu gitondo igihe umuntu atarakoza mu kanwa ibintu bisanzwe. Hagati ya 25 na 50% z'abatuye iyi si bagiye banuka mu kanwa bihoraho, abagabo akaba aribo bagira iki kibazo kurusha abagore. Abantu 85% usanga uyu munuko ahanini uturuka ku isuku nke yo mu kanwa, mikorobe nizo ziri ku isonga mu gutera iyi impumuro mbi. Reka tuze rero turebe ahantu iyi impumuro mbi yo mu kanwa ishobora kuba yaturuka. Mu kanwa harimo hantu hambere higanje mikorobe zo mu bwoko bwa bakteri. Izi bakteri ziboneka mu kanwa ziri mu bwoko bwa bakteri zibaho mu buryo butandukanye, zibaho mu buryo zidakenera umwuka ogusijeni, usanga zihishe munsi y'ururimi ndetse no hagati y'amenyo. Bakaba bazita bakteri anobiotics mu Gifaransa. Kaba zitungwa na proteine ziri mu biryo turya, maze nyuma zibasha gukora gazi irimo safari, kubera ko iyi sufure n'ubundi ibituwe ishongera mu macandwe. Iyo umuntu asinziriye ntabwo amacandwe yongera gukorwa, bityo sufure ikagumamo igatuma hanuka. Mu buryo budasanzwe nanone, impumuro mbi mu kanwa ishobora guturuka ku kurwara ifumbi, icyo bita carrier details, kubyimbirwa kwishinya, amacandwa adahagije, indwara y'igifu, umuhogo cyangwa ukundi kwangirika k'urwungano ngogozi, ibisigazwa by'ibiryo hagati y'amenyo cyangwa ubundi bwoko bwa infection mu kanwa, ibisebe mu kanwa, umwuka umuntu asohora, indwara zo mu mazuru nka sinezite nazo zishobora gutuma umuntu anuka mu kanwa, igihe mu mazuru hangiritse hakazamo amashyira. Ni gute ushobora kumenya nimba waba unuka mu kanwa? Buri wese agira uburyo abimenya. Hari abafata ikiganza bakagishyira imbere y'umunwa bagahumeka bakihumuriza, ariko ibi si byo. Uburyo bwa nyabwo ni ubu: ifata ikiganza cyawe ugishyire ku rurimi rwawe, ubundi ugikureho urindire amacandwe yume, nyuma wihumurize. Nanone ushobora gufata ikiyiko ukakinyuza mu kanwa usa n'ugihanaguza ku rurimi, ubundi ikiyiko kizazamo amatembabuzi asa n'umweru, ubundi ukihumurize. Ku bantu bidateye ikibazo, ushobora kubaza mugenzi wawe nimba unuka mu kanwa. Ubu buryo bwose ukaba ubukora nyuma y'isaha umaze koza mu kanwa. Hari igihe kunuka mu kanwa bijya mu mutwe w'umuntu akumva ko we anuka, ntihagire undi ubyumva, ugasanga ahora yitinya ko anukira abandi. Reka tuzere turebe bimwe ushobora kuba wakoresha, ukaba wabasha kuba warwanya iyi mpumuro yo mu kanwa mbere y'uko mbabwira umuti w'uyu munsi. Ikintu ugomba kwibandaho, isuku yo mu kanwa muri rusange ni kimwe mu bikwiye kwitabwaho. Icya mbere rero, kuborosa mu kanwa hose, ururimi mu mpande ziteganye n'amatama, igisenge cy'akanwa, wifashishije imiti y'amenyo identifies, nyuma ya buri kurya ukirinda gukomeretsa ishinya cyangwa ururimi. Ushobora gukoresha uburoso busanzwe cyangwa ubucomekwa ku muriro, kandi ukabikora nibura igihe kingana n'iminota 3. Ururimi rwo hari utundi tuntu twagenewe mu kurusukura. Ikindi cya kabiri ushobora gukora, hari ugukoresha akagozi kabugenewe, icyo bita fili dentile, mu gusukura hagati y'amenyo. Ikindi cya gatatu ushobora kuba wakoresha, hari ugukoresha imiti y'unyuguza mu kanwa ikica mikorobe, icyo bita disinfectant bakari. Aha twavuga imiti nka hegistrike, lezedrine, betadine, bukare, listerine, funatex bukare. Mu miti ikoreshwa mu kanwa ihagije mu kwirinda impumuro mbi, ariko ntabwo ari ukuyivura burundu. Iyi miti rero ushobora kuba wayifashisha mu gihe ishobora kuba nayo yarwanye impumuro mbi mu kanwa, ariko iyi miti ntabwo ibasha kuba yavura iyi ndwara.
indwara burundu yo kuba wanuka mu kanwa. Icyakane rero ushobora kuba wakwifashisha mu gihe impumuro mbi ikomeje, ihutire kugana muganga w'indwara zo mu kanwa, nibiba ngombwa ku muganga w'indwara zo mu muhogo, amazuru ndetse na muganga wo mu nda. Izindi nama rero harimo kwirinda itabi kuko ari ribi ku mpumuro yo mu kanwa ndetse no kumenya. Ikindi ugomba kunywa amazi ahagije kuko nabyo bituma hakurwa amacandwe ahagije. Nyuma yo kureba rero ibi bigiye bitandukanye, reka nze nkubwire bimwe ushobora kuba wakoresha ukabasha kuba wahangana n'iyi ndwara yo kunuka mu kanwa. Dore ko usanga ari ikibazo kiba kigiye gihangayikishije abantu benshi, ariko ni ikibazo kiba cyashobora kuba cyavurwa kikabasha kuba cyarangira. Ikindi kandi ugomba kumenya mbere yuko dutangira umuti, nuko kugira uyu mwuka mubi mu kanwa nanone bishobora guturuka ku ndwara z'amenyo, nko kuba ufite amashyira mu ishinya y'amenyo. Ikindi ugomba kumenya nuko bishobora kuba bituruka ku burwayi bw'igifu kidakura neza. Ikindi kandi nuko bishobora kuba bituruka ku ndwara zo mu mara no kuba utoza amenyo neza. Reka nze rero mbabwire bimwe ushobora kuba wakoresha. Icyo ugomba gukoresha rero ni ukogesha mu kanwa cyangwa se ukanwa icyatsi bakunda kwita akamena mpyisi. Uyu ni umuti mwiza cyane ukunze kuba wakoreshwa. Ikindi ushobora gukoresha ni ugukunda kunywa amakara y'inturusu. Amakara meza akunda kwifashishwa ni amakara y'inturusu ya mayideni, ariko ushobora kuba utayibona. Aha ngaha ushobora kuba wakoresha n'amakara y'ikindi kintu icyo ari cyo cyose ntacyo bitwaye. Ikindi rero ushobora kuba wakoresha mu buryo bworoshye ni ugufata umwenya, uyu nguyu bakunda gukuramo icyayi, warangiza ukawuvanga na teyi ukajya ucanira amazi n'ubundi, ibi ngibi ukabikuramo icyayi. Iki cyayi ukazajya unywa kirahure kimwe mu gitondo, byanashoboka saa sita na nimugoroba. Nyuma y'icyumweru iki kibazo cyo kunuka mu kanwa kiba cyarangiye burundu. Ni ibi ngibi rero nakubwira kuri indwara yo kunuka mu kanwa, kugira ngo niba ukunda ibiganiro byacu ugakunda ubujyanama ku buzima tugenda tukugezaho, ntiwibagirwe kuba wakora subscribe kugira ngo tuzajye tubana umunsi ku wundi.